mukomere cyane ndabaramukije ni mukunzi wanyu mako ndaje rero kugira ngo tuganire muri aka kanya tuganire ibintu bisanzwe kandi bidasanzwe ariko reka tuganire kubera ko hari yaciyemo akanya hari byinshi cyane byo kuganira mu buzima bw'abanyarwanda mu buzima bwa buri munsi ariko kwa mako nkuko nabibabwiye ni ibitekerezo bya mako ntabwo ari sinababwiye ko yari televiziyo sinababwiye ko ari ibiki si igitangazamakuru ariko bishobora kujya muri uwo muryo ariko kandi ni ibitekerezo bya mako ibyo nibaza nawe urabyibaza aha rero uyu munsi ndagira ngo tuganire tugerageze tuganire mu kinyarwanda kubera ko hari abantu banyandikiye bamwe ngo mako yagiye ngo ko asigaye haza umurundi ntabwo ari umurundi narababwiye ngo kiriya ni ni ikindi kinyarwanda ariko kandi buriya bivana nuko umuntu abyumva kandi bikavana nuko nahuri cyangwa se uko ushaka kubyumva ariko mumbabarire kuri ibyo haraho bizajya bicamo ariko kandi si ngewe ntabwo ari ngewe kuko nabibabwiye mumenye ko ibi byose bikorwa n'ubwonko magambo make rero uyu munsi ndagira ngo twiganirire amagambo yoroshye kandi amagambo yoroshye kwiyatahura ariko hagataho ngaho murumva akarimbo k'uyu mugabo agira ati ndayoboza kwidembe nawe ashaka kugera aho abantu batuje hari ubuzima bwiza hari umutekano hari amahoro nawe ntabwo ashaka guhora mu maganya arashaka ngo bamwereke uko bamwigisha uko baroba ifi ntabwo akeneye kuba murobera nawe akeneye kumenya uko umutekano ugerwaho ntabwo ashaka kuba murindira umutekano ahubwo ashaka kumenya uko yawirindira ibyo ngibyo rero ushobora kwijyanisha mu nzira zitandukanye ariko byose biraganisha hano hamwe ntibankoreremo ahubwo nanjye banyereke uko nikoreramo mu magambo yanjye rero nuko nshobora kubivuga hamaze iminsi mbabwira nti nyamara ibintu mwandike mufatikara mu mwandike kandi mubishyire mu bwonko ntabwo ibigiye kuba ntabwo ari bya bindi abantu bari bazi ntabwo ari bya bindi abantu bamenyeremo by'imikino bya bindi byo kuba ngo ngw'intambara ngo bicyoya aka kanya twebwe muri opposition duhugiye mu bintu bimeze nka selfie mu muriro muzi ikintu bita selfie bya bindi byateye by'abazi ubuhinga bwa none nawe bafite amafaranga uko bifotora kwa kundi umuntu afata telefone ubundi ugahindukiza kuri kamera ya selfie ubundi ukifotora kubera ko hambere aho ngaho ntabwo kwifotora ntibyashobokaga wagombaga kuba ufite umuntu aza kugufotora ugahagara neza hari n'abahinga bari bazi gufotora bagapfukama rwose abafotografi bo hambere aho bari bateye ubwoba umuntu agapfukama ukabona rwose arakwegezayo n'intoki igaruka hasubira ati aho ngaho sawa wajya kubona ukabona imirabyo irahise hari n'abafotoraga imirabyo gusa rero ubundi ugatanga amafaranga ukazategereza kwifotiza wamubaza ati reka zarahiye ndongera ngufotore bari abafotografi rero rwose hambere aho ngaho bari bafite ishema umuntu wari ufite appareil photographique ntabwo yari umuntu asanzwe urabona ukuntu bateraga ivi kugira ngo akwereke neza ko ifoto yawe izaza ikeye rwose yateraga ivi rwose rigakoboka ubundi akakuringaniza n'amako batijyaha atifata kutigira uku byari ibintu bisekeje abubu rero ngira ngo abatarabibonye mwarahombye icyo gihe wari ifotozaga rero wamara kwifotoza ifoto ukazategereza ko ijya ibujumbura ibukavu n'ikigali muri antunga n'andi hari ibutari ngira ngo n'ahandi hari amastudio icyo gihe ngo baba ngo studio z'amafoto icyo gihe rero ndabyibuka ko kwikura 500 igihumbi ukabona umuntu arayatanze ngo bazamuzanire ifoto nyamara imuhiri wacu duhorana amastudio ya miruwari bya birahuri biriya byo mu madushe n'ibindi burya bitanga selfie nziza
ama serifireyo yo muri iminsi ameze nkuko ureba muri miruwari nyine burya nayo ni serifu ufashe nubona byanze na telefone ufite ifata neza urage uragurikire ikiyo kinini kinini cyane ubundi uhagarika hariya uje urafata serifi nta kundi byagenda karagaciye mu rero opposition rero ndavuga ko tumaze imyaka muri serifi tufata serifi ariko ama selfi atari movie ta movie nga itagenda udashobora kugurisha turi mu bintu bimaze igihe kubira ko burya impamvu mvuga ibi bintu nuko ari selfi kuko ntabwo tuzi mu byukuri ikihutirwa ikihutirwa igikenewe mu buzima n'iki ntabwo dukeneye twebwe ba bantu batubwira ko biza amashuri ahambaye abenshi muri bo na mashuri bafite ariko ibitekerezo ntabyo abenshi muri bo nabagaragu ba makampani bakorera ama societe bakorera abenshi muri bo iby'ubuzima bw'umwene gihugu cyangwa kugira igihugu kugira ubutaka kugira gakondo ibyo oya ntabyo batekereza kurakora bango jewe ndi engineer mu bijyanye na construction ndi engineer mu bijyanye n'ibi ndi engineer mu bijyanye n'ibi bashobora kunyenera mu Bushinwa banyenera muri America banyenera muri Bangladesh banyenera muri Tanzania banyenera muri France banyenera muri Brazil banyenera hehe abo bantu rero bameze uko nguko ubitondere kuko ntabwo urugamba tugwana ntabwo rubareba akenshi cyane batubona nk'abasazi kubera ko ni abagaragu abandi nabo ni babandi bize ibijyanye n'imiyoborere babandi bize ibijyanye no gutegeka ntabwo ategeka kugira ngo ntabwo byiga kugira ngo abaturage bazabone amahoro no bazihaze mu biribwa edukasiyo izabe nziza waravuga ngo ahubwo nge ndize kugira ngo nzabategeke nzakure mwa yanjye nzabike nzakire nzagwe nuko nguko ntabwo ari ukuvuga ngo bariga kugira ngo bagire icyo baza kuduteza imbere bake muri bo babandi n'ubundi bari bafite uwo mutima wo gukunda abantu abene igihugu abo ngabo akenshi usanga noneho yangabirano yabo cyangwa se ubwo bumenyi bwabo babushyira mu buzima bwa bene igihugu kubamenya rero bigenda bite ikibazo rero cyateye ubu ngubu abantu bose kubera gupinganwa kubera kutamenya ikibazo gihari kubera umurengwe no kujya za serifi umuntu wese araza akatubwira ngo ni umunyepolitiki umuntu wese araza akatubwira ngo jyewe nshaka kuba perezida nta muntu n'umwe ndabona mu banyepolitiki uvuga ko ashobora kuba ashaka politiki yo guteza ubuhinzi imbere avuga ati jyewe mu byo nize ngomba guhindura ibi ahubwo bose baza bashaka kuyobora mako na nyinakuru wa mako niwe nkunda kubivuga ubwo n'utwuzukuru twa mako nuko nguko nta wuza avuga ngo jyewe mu buhinzi mu byo nize ndabona hahinduka ibiki mu bucuruzi byagenda uku mu buvuzi byagenda uku oya iki ni cyo kibazo dufite kubera ko abantu bashaka amaselfie abantu bari kurya amaselfie mu byo kwita politiki ibi bintu rero ntabwo byoroshye abihaye imana bo reka imana wengira ngo ahubwo yo ngira ngo yaba iri kudutirigo ni nyinshi cyane kuko ni byamaze kuba isupu byamaze kuba ntakimaze byamaze kuba ibintu bidafite icyo bimaze bidafite insiguro kuko ugiye gusoma muri Biblia ukareba neza ukitegereza ugasoma Quran nta hantu bihuriye n'iby'iwacu ntaho bihuriye ye nkibaza nkavuga ngo ese Imana koko mu by'ukuri Imana basenga Dawidi ntiyayisengaga aha ndanzitse kandi ndi kugana ahonjya nkibaza ngo Dawidi ko we yari umwami akaba umwami kandi mu byukuri yatoranijwe nande yatoranijwe na ninde wamutoranije murantunga bimbaza kuba byinshi cyane ariko nzi ko umuhanuzi yaraje yari mwene Yesu ngira ngo araza ati nje kwimika umwami mu rubyaro rwawe azana b'abahungu b'imishishe azana b'abahungu b'abadogiteri azana b'abahungu b'abinjiniyeri azana b'abahungu b'abandi nyine baminuje b'abandi b'abafarisayo n'abakorisayo arabazana toyasuyu
hariya kandi kakaja kameze nabi kakandi katagaragara nyine ko arakanyabigango nako nshaka baragenda ro barakaza nabakavana mu mwonga yuko ari kagiye kuragira imene n'intama bakagirije aho ngaho ubundi ati nuyo ikibazo rero gihari ni kimwe abo bantu basizwa amavuta n'abahanuzi batarabo ngabo b'uyu munsi ko barasengaga byagezeho bavuga ati reka da kujya ku rugamba ni ngombwa kujya ku rugamba ni ngombwa ntabwo twakwicara gutya gusa imana turayisenga turayumvira kanatwumvira turayubaha ariko kujya ku rugamba ni ngombwa aka kanyuza ibeshyo bivuge barakubwira ko imana izabyikorera barakubwira ko imana iri hejuru ya byose ibibona barakubwira ko imana iri gutegura intwaro imana igiye gufata bukwi na bukwi umwanzi wacu ariko nubwo byaca muri izo nzira zose hari kiba cyakozwe haraba bahagurutse haraba bavuze haraba bakinye diplomasi haraba bagize gute abandi rero bo atireka ibyo muri kwikinisha birababaje biteye agahinda ku bantu bazi neza ukuntu kiriya gihugu kiyobowe igihugu gitembere ku magereza umusirikari wese ushaka kwitoza yitoriza ku mwene gihugu umupolisi w'umutima mubi wese yitoriza ku mwene gihugu nguko FPL yoboye ibintu na enera yabo nguko uko bayoboye ibintu ariko wajya kone ko umuntu akwiye ngo mu masengesho nta kindi kirenze kuri ibyo masengesho gusa selfie ine babwiye bya maselfie umuntu akajya aho ngaho nta yindi migambi ntaki uburyarya amasengesho ye ntabwo nshobora gukora ku madore yanjye 500 ngo ndi gutanga amafaranga ngo yo kugira ngo nterere ngo abanyepolitike nterere imigambwe nterere ntoya ngenda njya mu masengesho amasengesho yawe no kuri uzamera uruhara ku rurimi amasengesho yawe atarumvirwa kubera ko hariho n'umuhizi yabivuze muhizi inkuru nziza yaravuze ngo dusenga Dawidi nawe rero nabahaye karorero sinzi bibiliya musoma aho muyivana ikibazo rero dufite ingorane dufite iwacu ni umuntu wazanye ibukamana ryo ku munwa ritari mu bwonko ibukamana ryo ku munwa ritari mu bwonko niryo ridukozeho ritugejeje ahangaha rero iki kiganiro nagiteruye kubera igikorwa gikomeye cyane inyeshyamba za M23 zakoze nacyo ngereranya na selfie mu muriro ya ni selfie mu muriro kubera ko mu byukuri hari ibintu ushobora kunenga abantu ukabagaya ukavuga kwenda se ibyo barimo ntubyemera politiki yabo ntabwo nyemera M23 nyivuze mbamvuze RDF ariko hari gitendo berekanye nubwo ari selfie mu muriro ariko hari cyo bakoze ye buriya umuntu avuga kwirengera umuntu afata intwaro mukuri ndamwumva bariya rero bo ikibazo nuko nyine ibyabo n'ukugira abagaragu abaja kwica abantu guhishira ibyaha byabo ariko wumve ko aho ngaho kabisa na wapongeza kubera ko nubwo ibyo barimo n'imbyino ya nyuma ariko hari isomo byerekana ku muntu w'umusirikare babandi nabwo irindi somo ni kuri babandi bajyaga bishuka bakishwa ngo hari ibintu ngo ubugande ngo bupfa n'u Rwanda ngo no uriya wari umukino wo gukinagaza abahutu nzajya mbivuga muri aya majambo abahutu abenegihugu b'abanyarwanda babandi badafite 12 funga umupaka abo bashenzi tubakanyage bakabyumvikanaho hakurya ubundi bagatukanaho nyirarureshwa ubundi bakongera bagahurira mu kabari bagapanga ibindi byo kuducinyiza ibingibi rero ni umukino mwiza cyane bakoze kandi niba umuntu ashaka kumva agomba kumva iriya politike ya Museveni na Kagame ni politike yo guhaka akarere kwigarurira akarere hari abantu rero batabyumvaga cyangwa abandi batubeshya ngo hari ibyo ngo ubufatanye ngo na Uganda no umuntu wese uzakubwira ko hariho imigambi afitanye na Uganda niba abatazaba ari kumubeshya azaba ari kukubeshya wowe ibyo ngibyo niko bimeze ubwo rero byaje kugaragara ko Ubugande n'u Rwanda biri muri aribyo bigize iyo M23
biragaragara rero neza ko Kongo ubu ifite intangiriro yo kuvuga ngo intambara noneho iradutse intambara iradutse intambara turwana ifite izina ifite isura ikibazo ikibazo nyine gihari nuko kuri Kongo simbizi nibwiza kujya gushaka ryabo yajugunye cyambere cyo abakongomani babanje kwirara nyine barabwira ati mubanze muduhigira abahutu mubamare bose basana bamako abo bose mubarimbure mubamare mubatuzanire Kongo so kujyayo nabari bagizwe inshuti zabo reka da barabicisha barabamara aka kanya rero bagiye kujya kubashaka aho babafumbije amashyamba nizo bari ingabo no barabarwanye ese Kongo yaba igiye kujya gushaka ryabuye yanze ryabuye ryajugunywe ese Kongo yaba imaze kubona ko ari abagaciro ibyo rero sinashimira gusa abo baye mu 23 muri serivisi yabo yo mu muriro ariko kandi ndabyita umuriro kubera ko nubundi mu byukuri bari amasitse ariko ikibabaje nuko bashobora kwiruka bakahava nabi nshimira rero abantu bose beguye umuheto nshimira abantu bose bavuze ko badagomba gupfa nk'ibimonyo bapfa birwanaho abo ndabashimiye aho bari hose ikindi kandi nkebura sinavuga ngo ndagaya nkebura abanyepolitiki ibintu by'amategeko mu banze mu byibagirwe amategeko isi gendera kakanya ni ikinyoma ikinyoma niba mushaka kwaplika amategeko namwe rero ni mubeshye kubera ko ibyo muri gukurikira biriya ni ibyo kubarangaza aka kanya barakubwira ko Kongo ari igihugu kiri muri East Africa koko wewe mu bwongo bwawe n'ubwenge bwawe yurebye kuri mapu cyangwa mu byerekezo by'isi ubona Kongo iri mu burasirazuba bwa Afurika ariko biremerwa mu mategeko ese iyo ubonye ibingibi mwita bya Commonwealth urebye u Rwanda koko rwakoronejwe n'Ubwongereza ibyo byose ni ibintu byitwa amazina bivanye n'inyungu bashaka kugeraho ibyo byose rero ni ikinyoma icyo nababwiza ukuri nuko utigaragambije kuri iyi si ngo ukore bya bindi badashaka ntabwo ashobora kuguha agaciro ntugire ngo muri M23 ikazanije ubwo bayangiye imishyikirano no kwicira mu biganiro ishobora gukazanya gutya ubundi urwo Rwanda na Uganda rukajya kuganira na Congo ariko simbibona kuko ibintu ntabwo byoroshye icyo nababwira mbakebura kandi nanone nuko abantu bagomba kwitonda abantu bagomba kwitonda abantu bari mu Rwanda bafite imishinga ntazi ukuntu imeze umuntu agafata miliyoni ango ajyanye kuri banki mwe muzivanayo amafaranga yanyu muzayabura nta no muzayabaza kuko ubu birakomeye gufata ibihano bigiye gufatirwa ibihano nta nkunga ntaki ayo mafaranga rero mumenye ko niyo bene ngango bagomba gukoresha ayandi bakayibikaho kuko ntabwo bazi uko biramuka bimeze icyo nababwira rero nuko abantu bagomba kwitonda abantu bagomba guca ubwenge abantu bagomba guca ubwenge muri make rero ntarakomeza iyo ngingo yuko Kongo yaba igiye kurondera ryabuye banze bajugunye reka mbanze mira mate kandi aka karimbo nako nkaduze gahoro ubundi dukomeze Thank you.
gukora nari ndi kubivuga Kongo ishobora kuba yakwifuza gushakisha Ryabuye yajugunye kubera ko nibyo rikomeza imfuruka. Impamvu ibintu mbivuga nuko murabona ko Kongo ifite ibihugu byinshi cyane bishyigikiye muri intambara, ariko sinzi ko ibyo bihugu bizagenda ngo bizane abasirikare bo kurwanira Kongo, ahubwo ubwo bufatanye na diplomasi no kubohera amaboko imugongo ababateye birashoboka. Ariko kandi twibuke neza ko n'abari kubatera nabo bafite abandi babari inyuma, ntabwo ari gusa abantu bagomba guhumuka bakamenya ko isi tuyobowe nayo abatuyoboye niko bakora. Ikindi nuko Kongo iyo ngiyo ejo abo ngabo nyene bayifasha, ejo nibamara kuyifasha bazagira bati rero dusabye izi ntara zose ko tuzimbamo amabuye y'agaciro tugafungura amakompanyi yacu, ejo gasanga n'ubundi babandi baye mu Ventura ndavuga u Rwanda na Uganda negurutsindiye ayo masoko yabagashaka buhaki, ibyo birashoboka. Ikibazo rero gihari ni iki kuri Kongo, kandi Kongo ikabiteye agahinda. Kongo yakiri mu z'abanyarwanda ubundi irangije ifungura imipaka icyo gihe abanyarwanda barashira, abanyarwanda bapfa nabi baricwa umugenda Kongo iraho. Nuko Kongo ku butegetsi bwa bakabira bombi murabona uko umunyarwanda yabayeho muri Kongo, nuko Kongo yica abasirikari bose bayihungiyeho abandi ikabatanga ku kagambane. Nuko Kongo abasirikari babandi nita ibuye ryo gukomeza imfuruka barashira, abandi barashwiragira. Aka kanya rero Kongo yohereje abasirikari, nibyo koko ifite abasirikari ni benshi cyane, ndahamya neza ko buri muturage wa Kongo afashe imbunda. Ntabwo ntibishoboka ko abaturage bose bafata imbunda, ariko urubyiruko rwa Kongo rufashe imbunda ntabwo ariyo Uganda n'u Rwanda bishobora kugira icyo bikora. Ariko ikibazo ni kimwe, ntabwo ushobora kuba uri kurya selfie ku rugamba ugenda wifotora ugira gute, ndabyumva uyu munsi ni technology rare, ariko si byiza ko usakaza amakuru yose. Ikindi ntabwo wagenda wimonoye kwimonora ngira ngo bya bindi kwitukuza cyangwa kwikirimura, ukagenda wimonoye uri kwiziga twatuvuta twa Karola hitingura umusirikare kujya kurwana, no ibyo ntabwo bishoboka, nibibaho. Icyo nemera cyo nuko intambara igiye kuba ya karere, kandi ndamya neza ko M23 idashobora kurwana na karere, ariko kandi Kongo irahakura isomo. Nibindi bihugu ndashatse kuvuga nabyo byafashe abanyarwanda bikahambira bikajyana mu Rwanda ngo bazanyigwe interahamwe batazi neza ko bari kwiyambura urwo bari biyambitse. Mu magambo make rero ntagiye kure nkuko nabibabwiye ibintu by'imikino abantu barimo ibintu byo gusamara, nababwiye ngo bafite udufaranga twabo babe batwibikaho. Ikindi kandi nababwiza ukuri ko nuko abantu bagomba kwitandukanya n'ibikorwa byose bibi biri kwica abanyarwanda, kuko naho biri uko nubwo abanyepolitiki abihaye Imana n'abandi ntazi imiryango bayoboye basinzire cyangwa se bari gufata amaserifi mu muriro, nababwiza ukuri ko hariho akarembo ko gutabarwa, byanze bikunze abanyarwanda bazahumeka kandi ingoma bazayikira. Ariko ibintu byo kurangaza no kubeshya abantu mubivemo. Niba wumva ururimi rwawe kwirwanaho bidashobora hera mu nzu wawe ibande rikwinjiranye, usenge gusa ntihagire ikintu ukora. Hera mu nzu wawe ikinyamaswa kinjiye kigafata umwana ubundi ugapfuka mu gasenga. Hera mu nzu wawe inzu ifashwe n'inkongi y'umuriro upfuka musenge, ubigereranye n'ubwo buzima bw'abanyarwanda. Ubundi igisubizo ugiye ntukimpereze, ndumva nagarukira ahangaha kandi mbabwira ngo imiteto tuyivemo, ubundi turengere abenegihugu. Ndumva mu magambo make ari ayo ngayo, tuzongera. Mugire amahoro, Imana mwari kumwe n'umukunzi wanyu Mako. Bye.